Watengutse usigaye, ngira ngo usigaye warahindutse umurima, barahinga mu muhanda. Byarinze bigera hariya kubera iki? Icyo kintu, icyo kibazo cy'umuhanda, ngira ngo nakivuze hariho nigeze kujya ni 2017. Ni ibintu mperuka kera kera, ariko umuhanda warasibye. Ejo bundi abantu barinda umutekano nibo babimbwiye rwose, badafite ahantu banyura, badafite uko bagenda. Ikibazo cyagenze gite, Minisita? Mu by'ukuri, Your Excellency, twavuga ko habayeho uburangare ku rwego rwacu nka minisitiri mu guhitamo ibishyirwa imbere mu bikorwa by'imihanda, kuko hari imihanda myinshi yakozwe kuva byavugwa, mwabisaba, ndetse n'abaturage babisaba kuva imyaka yashize 2017, kuko mu by'ukuri uriya muhanda warangije ubuzima bwawo wari wagenewe muri 2017. Kuva icyo gihe umuhanda wari ukeneye guhita usanwa. Ni umuhanda w'ingenzi uhuza igihugu cyacu n'ibihugu duturanye, ndetse ukanafasha inganda ziri hariya. Habaye iki rero? Byagenze gute? Icyabayeho ni ukudashyira ku murongo neza priority, uburyo. Ninde ubikora? Ni twebwe nka Minisiteri y'ibikorwa remezo twagombye kuba twarabikoze. Erega natwe ibyo tubifitemo uruhare, ariko nta n'ubitubwira. Priority mwigendera priority gusa mushatse, zigatandukana n'iz'igihugu muri rusange zikwiye. Ni amakosa twakoze kandi turayasabira imbabazi, ariko tuzagenda tubikosora. Uzi ko imyaka yose nicyo kiba igisubizo, nicyo abantu barangiriza, ni ukubisabira imbabazi, ejo bikazongera bigasabirwa imbabazi, ariko tukikomereza ibyo dukora. Ubu bwaba uburyo bwo gukora, bwo gukorera igihugu cyanyu gute? Ariko uravuga ko amafaranga yabuze yo gukora uwo muhanda. Ntabwo amafaranga yari yabuze, ahubwo ni ukudashyira ku murongo neza ngo tumenye ibikwiye guherwaho n'ibikurikira. Ibyo se bizakorwa nande? Tuzabikorerwa nande? Niba minisiteri ibishinzwe itabikurikirana n'izindi nzego ntizibikurikirane, ubwo bishinzwe nde? Bizakorwa gute nande? N'ubuyobozi ndetse bw'akarere ubwabo bakwiye kuba babifitemo uruhare. Byagenze gute? Urebye akarere kagiye katumenyesha ko hari ikibazo. Urumva ibyo akarere ko kakoze ibyabo, karabamenyesha, kakirwa kabasaba ko dufite, mwe mukicecekera. Ntabwo twihuse bihagije. Nta n'ubwo mwihuse na busa, ntabwo ari ukuhagije. Ariko se ibi bigenda bigaruka imyaka ikaba 5, ikaba 10, ikaba 15, ikaba 20, muragira ngo abantu bagire bate? Nibyo navugaga, biriya ureba Gen Z bajya ku muhanda, ni Gen Z harya niko babyita, bagatera amabuye, babampa ngo bankubitire, babirukanse ku manywa y'ihangwe. Nge nzi ko bazambabarira, ntabwo bazapfa nanjye. Bazi ko ntabarimo kabisa abantu bakora ibintu nk'ibyo ngibyo. Ariko rero ikibazo ni uko abamvuga ngo bampa ngo babankubitire nabo ni Gen Z. Ubwo se bizagenda gute? Namwe ko muri urwo rugero, ubwo murakora, ubona iki kibazo yakigenza ate? Ibintu byahoraho imyaka igashira, indi ikaza, muri aho mukabisabira imbabazi gusa. Uzi akantu kamwe maze kuvanamo muri ibyo bicarira?